N'ibiki? Sawa. Ese ngo bimeze bite wallahi? Nanjye bimeze neza, ahubwo oya, nako nta nubwo nduhiye. Watetse? Nteka se mbikura he? Hari uzi uko biza, hari akazi tugira n'ubushomeri bumeze nabi hanze aha ngaha. Akazi ko turagafite, ni kenshi, ni kenshi. Babanitse ugasanga ibintu byose nk'ubu ngubu hariya hirya hamwe bise ngo ni mu kizu, hari amakara, ariko ayo makara ayo igihe bayasigaye wenyine, kuyafata ukajya kuyagurisha bigutwaye iki? Kandi ubwo ni bwa budage mpora nkubwira. Ah, ubundi wereka nkubwire warangiye, rekana nakubwire. Kuva cya gihe nturuka kuri cya kigo bita ngo ni Iwawa High School. Hamwe waturutse hariya ku Kivu, hariya mu Kivu. Cya gihe nica agasake k'abandi. Ariko rero njye umutima uri kuncira urubanza, ndumva. Ugasa n'ayapfa ko nayawe uko wishe. Njye ndi kumva najya kwihana. Kwihana? Kwihana. Ngiye guca ikibanga, ugende wikubite, wikubite n'undi, nibyo bita kwihana. Oya, reka nkubwire, burya kwihana biratandukanye. Hari ukujya imbere y'Imana ugasenga, no gukubita no Imbere kwikubita ngo y'Imana? Ikwihana Hari imbere Imana y'Imana si undi nyine iri mu isi? ugasenga. Imana ibaho nubwo Uri utabyemera. imbere ya padiri. Ahubwo reka nkubwire, njyewe reka njye kwihana kuko ibi bintu ndabirambiwe. Inzara igiye kukubanza ikunyuzemo. Oya, ubwo se ngiye kwihana. Kugira ngo umugongo kugira ngo uzabone inda yageze hano inyuma, uzabibona. Ahubwo se ubwo ugira ngo ubwo ngiye kwihana, ubwo ngubwo Imana yo ntabwo Okay, yazanzanira. ngaho ntacyo hoshe. Ahubwo Igenda. Ahubwo Genda. Bye, reka njye kwihana, bye. Shaka njye kwirebera padiri kuko ibi bintu ndabirambiwe. Kadogo, Yego bose. Jyana ukingure. Mungino mbese isa ndimo ndikombera isafuriya. Nyiri wawe. Mwiriwe. Padiri arahari? Ntabwo uzi kureba nguri. Mwiriwe, padiri. Icara, umwana wawe. Abantu benshi baza hano baje kwihana, nawe nibyo uje gukora. Nanjye ndi kwihana. Uraza wakirwa aha ngaha n'umwana n'umufasha wa hano, uze wisanga muri make. Tangira umbwire ibyaha wakoze. Buriya abantu iyo ngiye tuganira nyine, hari ibintu babanza gukora tukaganira neza. Rero icyo ngusaba, ndagira ngo Padiri, uriya mushyitsi tumwakiriza isafuriya y'igikoma. Injiji gusa, wabaye injiji bigerana nako munyihanganire. Genda, nari nibagiwe ko ndi padiri, akundi ndi diaspora intouchable. Aha, banza umbwire nyine muri make ibyaha wagiye ukora. Naribye. Ikindi, nashimuse akabati karimo ibikombe. Ikindi, Genda umbwire kuva mu bwana. Ikindi, nagerageje kwiba ku rugo rw'umupolisi. Ikindi, nashatse kwiba matera z'abandi. Ibya nyuma bitatu ngiye kukubwira, narishe. Kwisha kumwe gutera umuntu icyuma neza? Neza neza, ukakimusogora. Ariko uzi ko twegeranye na polisi? Uri guteta, uri guteta hano. Tuza abanza nkubwire icya kabiri. We vuga gusa, ariko ntunzaniye imikino, my friend, komeza. Nashimuse imiryango. Gushimuta neza, gushimuta papa n'umwana na mama bose? Bose, bose. Noneho ndumva ibintu byakaze hano. Afande mukuru we mukubo hano hirya. Tuza nkubwire icya nyuma. Vuga. Wari uzi icya nyuma? Urebye nabi nawe, ibyo ngibyo wambaye ntabwo byo gutwara na bimwe byose. Telefone yawe. Komeza, mwana wawe. Narangije n'ibindi. Ntabwo yigeze gucuruza abantu? Abantu narabacuruje. Bose wambaye ukagenda, kuko ibintu bimaze gukakara. Mbabarira we, kadogo. Umunsi padiri ndashikaje. Ntacyo gufata. Hano hirya hari pasiteri, mbabarira, hari pasiteri bamwita pasiteri, akunda amafaranga. Ushatse wana na senkani ya supadipe yayemera gusa. Mbabarira, uvanga. Ubundi abapadiri b'iki gihe babaye nk'ubu, nawe umuntu aje kugusaba serivisi wanze kuyimuha. Gabanya. Nawe mwabaye. Mbabarira rwose, mbabarira. Nta kibazo, reka. Umeze nk'ukugenda. wa mugabo ko tumva ndakubwiye ngo genda. Harya ubundi umuntu, harya ubundi umupasiteri wandagiye n'ubuhe? Gafaranga bamwita ubundi uyafate mu mutwe. Hano baramuzi bose, bamwita Narisisi Mula. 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 Narisisi Mula. Narisisi Mula. Okay, murakoze. Ubundi nawe nta mugisha uzabona. Kandi tujya mu isoko tukabona akazi, ubwo se wazumbaza cyangwa ugacomoka we? Kadogo. Yego bose. Iyo mishyushyu irayirya nyuma, abanza ufunge hariya. Injira. Pasiteri. Yego. Pasiteri. Pasiteri, nari ngiye kwihana. Uje kwihana rero, babanza umbwire ibyaha byawe byose wakoze, hanyuma bane kugusengera. Naribye. Narashimuse. Gushimutsa umuntu ukamuterura neza ukamujyana. Narishe. Ukamujomba icyuma neza kikinjiramo. Ukakimusogota neza. Kikamubwira cyane. Nashimutaga imiryango. Papa, umugore n'abana. Ngo wabashimutaga gute? Bose narabajyana. Warabajyana. Rero reka tugusengere, Imana irahita ikunda. Ubundi ahantu hose Imana iri nta kidashoboka. Reka tugusengere ibyaha byawe bihite bigenda byose. Ubu ngubu urahita uba umwere. Mana yacu, turagushima. Uno muntu mubabajije ibyaha byiwe, mubabajije kwica, mubabajije gushimuta, mubabajije no gukora ibindi byaha byose. Imana umubabarire, umweze umutima we ugire mwiza, akizwe. Mana ajya gusenga akubahe, turi kwizera mu izina rya Yesu, amen. Pasiteri, murakoze gusengera. Naho ubundi ndaruhutse rwose. Ubu ngubu Imana irakubabariye rwose. Nanjye ubu ngubu ngiye kuzajya nangira kujya imbere yayo. Pasiteri, murakoze rero, bye. Bye, tuzabonana, twongera tubonane.